ariko kuba imana ari nzi iherezo ry'umuntu iramutse guhamagarira ijoro wajya he kandi uhora utanyuzwe buri gihe cyose ujya mu bapfumu murashaka ubuzima urashaka imibereho ugerageza kunezeza ubuzima bwawe yesu n'umwakira kubera igisubizo ibindi ntabwo ari ibisubizo birashukana n'iby'agahe gato ariko niwakira yesu ugasanga kumenya yuko uramutse upfuye wajya mu ijuru uhitemo nonahangaha ntabwo ari ukuvuga ngo ariko ngira ngo najya mu ijuru ubanza najya mu ijuru oya ndagira ngo ugire gihanga uhabanye n'umutima wawe niba wumva umutima ugushinja wihane muvandimwe aya ni amahirwe ngiye kuguha ya nyuma wakire yesu wakire yesu nawe waraguye imana guhaye ariko kwihana uyu mugoroba ni uwawe kwihana gerageza wihane fata icyemezo nonahangaha yego bose bakoze ibyaha reka nkubwize ukuri waracumuye umutima wawe urabizi wabeshyeye abandi wakoze ibyangwa n'amaso y'imana ururimi rwawe ruvuga ibinyoma amaso yawe ararikira umutima nawe ni uko nguko bimeze nk'aho imana ihagaze ahangaha wowe ukaba uri uriya mugabo w'umukara uri hariya hari umworero ukomeye munini cyane ugutandukanya n'imana ibyaha byawe byakujyanye kure n'imana ntabwo mukegeranye niyo usanzura ngo ubanze imana itanyumvise ariko yesu yaraza kuraho ibyaha byawe byose arabikukumba arabisakumbagira ku bitugu bye afata ibyaha byawe byose arabyikorera abantu baramukubita we bamutera imisumari mu biganza no mu birenge amucumita icumu mu rubavu ava amaraso ukuboko kumwe aragufata n'ibyaha byawe ukundi kuboko gufatisha uwiteka hagati yanyu arabahuza wari umunyabyaha batandukanye n'imana guhuza n'imana koma n'imana amashyi inzara zireke ibinyoma bireke ibyaha bireke uhe yesu ubuzima bwawe ibyo ukenyerereho n'ibyo wiyorosa n'ibyo uryamira imana irabibona ibyo utekereza mu mutima aba urarubeshye kuri telefone nijoro imana irabibona yabyanditse mu gitabo cyayo izabikubaza ariko irakubwira ngo wirinde inzira z'ikigendwa nkubabarire